Nuko nushanjye namuciye inyuma. Arabizi ariko? Yego nyine, namuciye inyuma, then nyine Ku muniga we kandi? Ah, nyine nagiye nyine club. Nagiye club nyine, nkora nyine show. Then Urasinda? Nsanga byabaye. Iyo wasinze umera ute? Iyo nasinze Uravuga se, harimo wenda umuntu usinda akavuga, umusinda ukayagara, cyangwa se Iyo umusinda nsinze mba agahita numva nshaka kubyina gusa. Nshaka kubyina nyine nayagaye. Ujya wibona uhetse umwana se wawe? Eh. Uba wumva yenda bizaba bimeze ute? Mba mbona azaba ari byiza, ariko nyita mama. Uba wumva uzahita uhindura yenda nk'uko wari umeze Eh. ukiri Of umukobwa? course, cyane. Kubera ko iyo wabaye umubyeyi, hari inshuti ureka, hari imyenda ureka. Ubwo nyine nanjye nzaba nemeye nyine kubireka byose. Ubu ni ikihe kintu yenda ubu ngubu ushobora kuvuga ati: "Akanya ntabwo nagikora," ariko twazagera mu ijuru ugasanga icyo kintu nicyo cyari cyemewe? Ni ikihe kintu wakwicuza kuba utarakoze ku isi, ariko wazagera mu ijuru ugasanga icyo kintu cyari cyemewe? Wenda nk'urugero kawe, yenda ko kuri yenda ukuntu batuvuga ati yenda nko kunywa inzoga ni icyaha ku isi, sinzi, wenda wazagera mu Ntuzinywe. ijuru ugasanga